ntago abutashye nacyo byari kuntwara ariko ntago byari kunceshekaza kumutomera buriya niba ngutumiye mba nifuza bibaye byiza byancimisha rero we ntago navuga ngo byancimisha ntibyanambabaza biraho biri hagati ntago wamutumiye donc ntago nigeze mutumira pe ntawe mbeshye amateka mufitanye ntazigera sibangana kubera icyo utamutumiye nyina yorahari nese twongeraho nandi Reka ngo ikaze wowe urimo urareba Isimbi TV aho uherereye hose ku isi haba mu Rwanda by'umwihariko nk'igihugu tubamo muri East Africa no ku yindi migabane turabasuhuje cyane muri abantu b'agaciro kuva ku munsi wa mbere muri kumwe natwe umuntu witwa Pasi umuheruka tubere ku bukwe bwe ariko noneho twamusuye mu rugo ubu bameze neza noneho yagiye mu marushanwa ibintu ni fresh Pasi ndabeshye nibyo kabisa meze neza meze bon naribi ko mbona ruri kuyoboka byatari amata mumeze nabi bagara uruki mvuze urugo haru rukundo eh na byose ni uramenyere ya ndamenyereye gihe kindumva ari gihe gitoya cyane numva umuntu amenyera hashize nk'umwaka bireka biterwa nuko umuntu amenyera vuba ariko nge ndamenyereye kereka niba hari ukundi kumenyera birenzeho nyine bizaza ariko kuri sawu mbonamenyere okay Pasi muramuzi muri sinema byumwe hariko muri za filime zirangira nizo ngewe muzimo aherutse gukora ubukwe n'umugabo we uwo ni umusheri we mubita abasheri byarahindutse tugiye kumuganiriza ku buzima bw'urugo ku buzima bwe muri rusange uko amerewe indi mishinga afite numvise ngo hari ibintu bishobora kuba atari bigufi ateganya ku kwereka cyangwa kubereka mwebwe abamukunda hari amarushanwa arimo ibyo byose turabigeraho reka mpere ku rugo mpere ku bukwe by'umwihariko ubukwe niki cyagutunguye ku munsi w'ubukwe Pasi ibintu byinshi biragutungura nubwo ari wowe wabyiteguriye wabyipangiye ariko byinshi biragutungura abantu baragutungura abantu barankunguye cyane ariko kugera Nisese bezu kwitegura abantu 800 nabwo ndabyuka ari umuntu wambiye ambaze ngo guse murateganya kwakira abantu bangaye ndamubwiye 800 ngo yeba ngo ubukwe bwo muri imisi ngo nago bakibwitabira ngo none no mu kwa 12 ngo nubona 500 uzashima imana nyine numva kuko abantu batakitabira ubukwe ariko ngewe 800 bararenze bazana izindi ntebe barenze nk'igihumbi 200 rero abantu barantunguye cyane umuryango wanje inshuti z'umuryango sinema mbese barantunguye cyane n'abashuti n'inshuti tuba twarabanye kera abo twiganye tronkome tutaherukanaga narishimye cyane byose byarantunguye uraranganyije amaso kwa kunyuza mu bantu baje niyihe sura wabonye ikagutungura ukavuga uti uyu muntu ibyo ari byo byose by'umwihariko mu bantu bazwi muri sinema cyangwa se muri showbiz muri rusange mu Rwanda ninde warebye ukavuga uti uyu muntu rwose kuba makubonye narimbyiteze nubwo waje narimbyiteze umuntu wumva sinarimbyiteze nta muntu byisubunabuga ngo iki nta muntu byigeze bimbaho mu bukwe mu hagati ngo mbibone bintungure kireka wenda nyuma iyo ndebya video nibwo mbona hari nk'abantu tutagiye dukinana tutigeze duhurira muri filme byibuze burya umuntu mwahuye muri filme afite ukuntu mubana cyane mukaba inshuti mukagirana amanimero mukajya mukomunikana ariko hari nabo none tutigeze duhurira muri filme nimwe duhurira ho mu bikorwa bya sinema ukamusuhuza bisanzwe ukikomereza ibyawe nagakomeza ibye aba bantu barantunguye abantu taziranye cyane baje bo muri sinema abandi bo umuryango ariko byari ngombwa kuko umuryango wanjye yo dusanzwe dushyigikirana ntabwo bantungura cyane kuko no mu bundi bukwe niko umuryango wacu uteye barashyigikirana cyane abantu rero bantunguye cyane ni nk'abo ngabo bo muri sinema nibo bantunguye cyane nyogokuru wamuhaye impano urarira cyane wararize ntabwo warize gake wararize cyane pe yego ngo umugendo utarira ni abari inkunguzi nkuko babivuga ariko wararize ku buryo ubona ko byari bivuye kundi bayo mutima atari yamarira y'abageni gusa kubera iki tate buriya navuga ngo asobanuye nk'ubuzima kuri njye by'umwihariko ku muri uriya munsi buri gihe
harabona no mufiance na uraga nsaba imana ya harukuntu yajyaga rwara nyine nkagira ubwoba nakumva nk'amakuru ya namusura nari ukuntu ameze nkavuga mana mbabarira tati ntazafata abonye ubukwe bwanjye kuko yabunyufurije kera yabunyaturiye kera mbese ni umuntu ukomeye cyane tate byangora kumusobanura nayo mpamvu byanangoye kugira icyo mvuga numvaga ndi bukomere mvaga ndi bukomere narihanganye mu gutanga izindi gifti mama wanjye byenda kuza ariko ndabifunga ariko kuri tate biranga ko buriya hari umuntu ubufite mu buzima uba warabaye aho abandi batabaye uwo muntu nyine baravuga ngo buriya nunkunda mfite inshuti igihumbi nzaha agaciro ko nkunda ariko nzumva nyine nkunzwe nzumva rimwe na rimwe umuntu yumva afite n'igikundiro ko afite inshuti nyinshi ariko uyu muntu ugukunda mu gihe nta wundi ufite akakurwanira ishyaka mu gihe nta wundi wenda uri kuri kurwanira uwo muntu umwibagiwe cyangwa umufashe nk'umuntu usanzwe waba utagira umutima rero tate asobanuye byinshi kuri njye asobanuye ubuzima iyo yongeye kunsubiza ubuzima yongeye kumpa imbaraga aho zari zashize rero yakunze kunkomeza cyane mu bihe byanjye za demekanze ntwite mbyara kwiheba akankomeza cyane akambwira ati niwiheba ukumva ubuzima burangiye koko buzarangira akanyereka ko ubuzima bukomeza akanyereka imbaraga ziri muri njye nanjye ubwanjye ntazi akambwira ati wowe ukuntu nkuzi nukomera ukunda gukora uzarera umwana kandi uzaba neza nukomeza no kwitwara nk'uko yitwaraga ko nsanzwe nzi kutitwara nabi uzanashaka bitarenze imyaka itatu akampa imbaraga cyane njye nkumva simbyizi uba wumva bidashoboka kwa ariko nyuma naje gusanga bishoboka mbona ko amagambo yambwiraga bishoboka akambwira ati kera no ku bwacu byabagaho na gikuba cyacitse ahubwo uko witwaye nyuma nicyo kigira agaciro rero yarankomeje kindi mba hafi aho nari nkeneye ubufasha koko nari nkeneye umba hafi rero niyo mpamvu mpora mufata nk'agaciro cyane noneho byongeyeho impano nari ngiye kumuha byari ngombwa ko ari ngiye wivugira byari ngombwa ko ari ngiye wuvuga kuko numvaga nshaka kumubwira ikindi ku mutima niyo mpano kuko yari namugeneye gifti isanzwe ariko namugeneye n'inka mbona rero ntago ndi butume umu MC avuga inka bari banze kwinahagera nari nzi ko wenda iri buhagere akayibona noneho mbona umu MC ntago ari buvuge inka gusa ntiyahageze iri hanze bari bayigumishije hanze ndavuga nti mumpereze mikoro nivugire noneho kuba uri muri ayo marangamutima wishimiye umuntu gutyo wumva ubukwe ugezeho imbaraga ariwe waziguhaye uri wako kanya ugafata mikoro ugatangira kuvuga bita bisembura ya marangamutima nyine nari mpari ku bukwe bwawe ntabwo warize nk'uko bivuze ni iki yakoze kirenze icyo undi muntu wese pasi urasetse eh sabe ntabwo najya muri detaye kuri kamera ko rimwe na rimwe buriya amateka yanjye yo gutwita ntabwo nyisangije njyenyine nyasangiye n'umwana wanjye nyasangiye n'ababyeyi banjye nyasangiye n'umuryango wose muri rusange rero ngiye kuyavuga nshobora gusitaza umwe muri abo kuzasitaza umwana wanjye arebye video akagira nshobora gusitaza ababyeyi banjye nshobora gusitaza nyine nshobora gusitaza inshuti muri make amateka ntabwo nyisangije njyenyine niyo mpamvu rero ntajya muri detaye gusa yakoze ibyo abandi batari bakoze cyumvikanye pasi cyo ngukundira uzi kuvuga ariko abantu nibakuru babyumvise ikindi ntabwo byadukundiye kuganiriza pasi ari kumwe n'umutware we kubera impamvu z'akazi ntabwo ari umuntu uboneka mu buryo bworoshye ikindi bwiye tuzashobokera nyine tuzabaganiriza bombi ameze neza se ya ameze neza cyane ariko ntiwigeze unamutubwira na rimwe ni muntu ki wamukundiye iki kuki mwahuje kuki yaruse abandi basore bose ku isi niko nabivuga navuga ngo buriya ni umuntu udasanzwe kuri njye kuko nyine yaruse abandi bose kandi ko kuko yabarise mubona ni naramenyanye nabo bose nta n'umwe uhwanye nawe mu buryo nanyuzwemo ikintu cya mbere
mirongo icyenda n'umunani ku ijana yarahuje ni n'umugabo nifuzaga. Buriya buri mukobwa wese cyangwa buri muhungu wese ntekereza ko bafite umuntu yifuza kuzubakana nawe, abafite criteria nyinshi cyane. Rero njye nka 98% ku ijana yari abifite. Ikindi ni umuntu nabashije kugira amahirwe yo kumenya, mumenya mu buryo bw'akazi, bituma nyine buri umuntu iyo muri gukorana mutazi ko hari n'ikizavamo biragoye kukwihishamo. Tuba inshuti nyuma tuza no gukundana. Mbona nyine ahuje n'ibyo umutima wanjye ushaka. Yari yujuje ibyo nifuzaga byose. Yari yujuje ndetse kugeza ubu ngubu yujuje ibyo Pasi yifuzaga. Ntabwo azigera kubangamira mu kazi ka sinema kuko yagusanze ukora sinema. Ese uzakomeza cyangwa uzaba umudamu nyine? Ari ku buryo umudamu aba agomba kubaho bitandukanye n'uko wenda wabagaho mbere, bimeze bite? Mu byo nasabaga Imana umugabo tuzahuza kandi tukumvikana kandi akanyumva nkamwumva, tukanashyigikirana. Mu byo akora nkamushyigikira, nanjye mu byo akora akanshyigikira. Ntibivuze ko iyo mbona nk'umugabo utabyumva tutari iyo izi ibindi nifuza nari kubimusangaho, izindi kriteria nari nifuzaga nkazimusangaho, nari kumukunda wenda nkemera wenda sinema nkaba ikaba igitambo kibindi nashimye. Ariko njye noneho nagize amahirwe yo kubona umuntu unyumva, noneho nawe uzi agaciro k'impano. Buriya azi agaciro k'impano kubera ko nawe ni umunyempano. Cyambere nawe arabikunda, nubwo umwanya we uba mukeya cyane kuko kenshi ntabwo akorera inaha, akunda akorera hanze cyane. Rero umwanya uba wuba mutoya kubera akazi, ariko arabikunda cyane. Ikindi ni umwanditsi, filime zose bazabona ni uba wazinyandikiye, ubwo azajya yandika na acting na producing. Rero ni umwanditsi ukomeye, kuko numva ari sawa. Ni umwanditsi ukomeye, hahandi ushobora kumusaba filime nk'utu episode tubiri ijoro rimwe akara tuguhaye. Nizere ko ntacyo uzongera kwitwaza rero. Nta na gito rero arankigikiye. Mu byose urumva azajya nansapotinga, ntabwo nzirirwa njya kugura filime hanze kuko ngiye kwandika, ntabwo nabibasha, ntabwo nabishobora, si ibintu byanjye. Rero urumva azajya nyandikira nkore n'actinge cyangwa nshake abandi bantu b'actinge, nzikore. Biri no mu nzira kandi shooting twarazitangiye. Nyamara gushaka ni uburyohe, si uburyohe Pasi? Ni uburyohe Sabe, nyine nsenga Imana ngo bizahore gutyo. Ni sawa ubwo umugabo wawe ari muri field akaba abyumva akaba yandika, agiye kujya kwandikira nk'uko ubivuze, ukine uziyobore se uproducinge, ibintu byose birashoboka hamwe n'Imana iyo mu byumva kimwe nk'uko ubivuze. Niki cyagutonze cyangwa utabashije guhita ushyikira mu rugo, kuko urumva ni imihini mishya kwa kundi mu rugo igikonda ruko no rubayeho bitandukanye nuko hano muri Kicukiro kwa Sheri bimeze. Ibintu byose biba ari bishya, ariko ahanini hari ibintu ba usa nkaho ugiye waramaze kumva mu mutwe ko biri ngombwa. Cya mbere njye nagiye amahirwe yo gukura mfite ababyeyi bombi. Buryo uba ubona umubyeyi wawe mama icyo agomba papa wawe, nawe uba uzi ko buriya kenshi uko twakoze tuba tuzi ko ariko bigomba kumera. Nyine niba tuvuge nka mama wanjye, ntago nigeze mubona na rimwe n'umunsi umwe yarya papa atararya, niyo yatasa saa z'ijoro akamurindira. Nyine uko ukuze nibyo bikuyobora uburyo wubaka. Rero nari mfite uburyo nabonye uburyo mama yubatsemo cyangwa uburyo nakuze mbona mama akora ibyo mu rugo, sinzi uko nabyita. Noneho byongeraho n'inama, iyo ugiye gushyingirwa uhabwa inama n'abantu batandukanye, yaba anti, mama, inshuti benshi baguha inama. Hari ibintu rero ubuzi. Ahubwo ikintu navuga ngo kigutonda, ibintu cyagutonze ku giti cyawe cyanonze se navuga ngo ni iki? Kwa kundi muri utamenyereye ukavuga kugira nyine ngo ujyane nacyo. Sinavuga ngo ni iki ikintu kigeze cyatumye ibintu, ntabwo ibintu byigeze bisa nk'ibingora kuko ngo wanjye aroroshye, ni umuntu woroshye ubuzima cyane. Mbese ntabwo wavuga ngo iki kintu cyanonze cyapfuye iki. Nyine ibintu byose ubikora uko ubishoboye, ukagenda wiga gake kakubwira ngo hano wenda wongere maka, hano ugabanyaka, ariko ejo ukabikosora bigahita bikujyamo. Cyane ko ngiye mu bintu
nkunda cyangwa nkora mu buryo twanabanyemo bwose nkunda turaganira akambwira icyo akunda iyo namaze kumenya icyo akunda rero nkamenya icyo yanga ubwo ibyo bintu nyine nicyo ngomba kugenderaho icyo akunda byanze bikunze mparanira ko ari bukibone icyo yanga nabwo ngerageza kukirinda bishoboka byose rero ntabwo navuga ngo hari ikintu cyantonze cyane Pasi mbere yuko ukora ubukwe hari ibintu nigeze kukubaza nkubaza ntese buriya ko ugiye gushaka waragiriwe amahirwe yo kubona urubyaro mbere namariko kuko hari abarubura wowe wagize amahirwe ubona kibondo cyawe mwarazanye mu rugo cyangwa musize kwa mukecuru igikondo karahari twari kumwe mu kanya sinzi kana ciyo wano karahari turi kumwe kaniga hepfo kwiga hano ku gipangu ni mu rugo neza uzaza yakira ko yagiye bwishuri dore ishuri ryo ndibonarire wano simbizi niba abyakira simbizi niba byakira gusa yabonye abandi babashyize muri bisi baje baje kubakira mu rugo icyo cyo nyine nicyo kintu iyo mubajije ngo mbere yigaga igikondo tukiba mu rugo yataga na school bus noneho iyo mubajije ngo ari ahangaha na school bus na petit prince ni hehehe tawuye ni petit prince ngo kubera iki ngo twagendaga muri school bus urumva nyine nk'umwana arayikumbura ariko none se yabigenza ati nanone aryoherwa no kuba bataha abandi bataragera no muri school bus akaba yageze mu rugo nuko bangi igipangu gifatanye no mu rugo ntiyatari kaisa kumbiga hano muri iki gipangu biga ahangaha kandi nyine bikiza cyabyo nyine nabyo nawe bimworohereza no kutazinduka cyane urumva umutegura bigahurirana nuko babandi ba school bus bahageze kandi bo urumva baba bateguye kare kujya baze kubafata Pasi ni iki se wumva ufite ku mutima wabwira hari abantu bakubonye mbere yuko ukora ubukwe hari ibiganiro twagiranaga bya bindi wumva ufite ku mutima wababwira cya mbere nabashimira abenshi banyifurije urugo rwiza ndabashimira cyane barakoze kandi hamwe n'Imana bizakunda ikindi ndababwira bakomeze kunshyigikira ibikorwa bigiye kuba byinshi kuko urumva nari mfite amaboko yanjye gusa none nungutse n'andi maboko mfitane kandi noroha akazi yabiri yongereye hari akazi kubera ko buriya mu bintu bigora kwandika ndabyubaha n'umwanya ubwawo burya iyo ugize iyo uri poza ahantu hamwe ubona n'umwanya byoroshye rero ubu ngiye kubaha ibikorwa byiza ndabasaba kuzanshyigikira igihe nzaba natangiye kubishyira hanze uretse sinema se ibindi bintu urimo urakora ni ibiki mu buzima busanzwe hanze ya sinema ni ikihe kindi urimo urakora ni ugushinga urugo gusa se ukicaramo ubungubu ndashaka kwinjira muri sinema neza ubwo urumva ukwezi kwa mbere kwasaga nk'aho ari uko kuruhuka twararuhutse ubu ngiye kujya muri sinema neza rega na sinema ni akazi urumva niba ngiye gukora filime ya seri imwe cyangwa ebyiri ni buri munsi nibyo ngiye kubamo ntabwo napfa kubihuza n'ibindi bintu bitewe n'uburyo nshaka kubijyamo n'umutima wanjye wose ntabwo napfa kubihuza n'ibindi bintu Pasi ikibazo nshaka kukubaza ahangaha rero nyuma yo gushinga urugo narabibonye wararyohewe ubukwe bwari bwiza cyane n'amafoto abantu bagiye bayabona hirya no hino by'umwihariko kuri social media zawe hari abakobwa baterwa inda bagahutiraho mu gukora ubukwe cyangwa se bagafata indi myanzuro itari myiza ariko we nk'uko nyogokuru yakubwiraga warihanganye biza kurangira ubonye umuntu nyagasani yakwandikiye muri kumwe sinema bizakomeza umwana muri kumwe donc bimeze neza niki wabwira uwo mukobwa ashobora kuba ari muri iyo situation none ahangaha ashobora kuba yayinyuzemo ashobora kuba azayinyuramo ibingibi bishobora kumukomeza ikintu uvuze ndagikunze kuko ndakukibwira n'umukobwa utwite iyo nk'umukobwa utwite cyangwa nk'inshuti yambwiye ngo ndatwite ngiye kubana ndamubwira nti byaba byiza ubanje ugatekereza nk'umuntu udatwite bavuga ati aka kanya mbaye ntatwite uyu muntu akamproposa kubana nawe namwemera nusanga ubaye udatwite utamwemera
nukuri ntuzamwemerere kubera inda buriya abantu twitiranye ibintu gutwita n'amezi icyenda buriya ibibazo byo gutwita n'amezi icyenda ubuzima bwose wacamo none ababandi bavuga ngo narabyaye n'uyu munsi ubuzima ni bubi ubuzima niba ari bubi waramaze kubyara n'undi niyo uri wenyine akenshi buba ari bubi impamvu nukubera ko warabyaye burya umuntu avunika atwite cyambere akifite agahinda bitewe n'ubuzima yaciyemo n'uburyo yabyayemo buriya buri wese agira story itandukanye n'iyundi afite ukuntu wenda babayemo agakurikiraho ko hari n'uwufite mu nda hari ibyo akubuza gukora ariko niba yavutse cyambere aguhaye imbaraga zo kuba ugiye kurera undi muriya niyo hari ikintu nabonye gikuza ni ukubyara umuntu utakuza abyaye ntabwo uwo muntu aba azigera akura ntabwo bazigera akura uzi impamvu ikintu cya mbere ureba uravuga ati uyu muntu njye naravugaga nti mu buzima icyo ntabashije kubona ngomba kugira umwana wanjye ntitaye ngo ndi single mother nitaye ngo ndi ikintu cya mbere narwanaga nacyo narwanaga ko n'umwana wanjye ntabwo nari nzi ngo nzashaka ryari ni umugisha nagize kuba nashatse akiri mutoya cyane narwanaga no kuvuga ngo hazigera hari ikintu abona atabonye bavuge ngo nuko ntari mfite papa cyangwa nuko ntabanaga na papa numvaga ngomba kuba papa nkabona mama nkumva ko ngomba kubona n'ibirenze bya bindi abana bafite papa na mama babona kugira ngo ejo nanabona avuge oh mama yabaye byose uriya hari icyo murusha kandi afite papa rero icya mbere niba byakubayeho mbere tuvuge tarabyara gitwite tekereza niba uwo muntu mugiye kubana abaye atari impamvu yinda uri umukobwa mwiza ugenda buri wese yaza agatereta niba wakwemera ko kubera umugabo kuko twitiranye ikintu cyitwa urugo urugo mbona ari buziraherezo n'iteka ryose rero hari igihe ushobora kugurana amezi icyenda ugasanga amezi icyenda kubera pressure agahinda ufite ipfunwe igisebo ukumva ugiye kubigurana nyamara amezi icyenda yamaze gushira ntekereza ko wicara ukavuga ngo disi ubumva mbyaye ubuzima bugakomeza none nariyahuye urugo rubi nta muntu narwifuriza rero bajye bashishoza cyane kuko nkanjye iyo ntekereje ni uko wenda nabashije kuba umuntu ubasha kwifatira ibyemezo buriya ikintu umutima wanjye ntamaze guhamanya nacyo nawo niyo wagira gute ntabwo byakunda kuko ngenda abanza nkareba ngo iki kintu kiranyuze nkanjye iyo ndebye mbona nk'iyo nza kukururwa n'amarangamutima nubwo bitambayeho iyo nza gukundurwa n'amarangamutima yo gutinya igisebo nkatinya baravuga nkatinya ngo icyo nzi neza nuko ejo bundi nari kwicuza cyane kuko nyine ntabwo nari kuba naratekereje neza rero ikintu nemera cyo ntabwo inda ari ingurane yo kubana n'umuntu nanone simbwiye ngo umuhungu ngo natere inda umukobwa mwigarike si byo icya mbere mwese murebane niba nyine bihura si byo ikibazo kiba pushinga gukora ikindi kibazo kuko niba ufite ikibazo cyo kuba utwite si byo ugahubuka ejo uzagira ikibazo cyo kubaka nabi ejo bizaviramo ikibazo cyo gusenya uri kumva bibaye ibibazo bingahe gutwita kubaka nabi gusenya rero nyamara gutwita byari n'igihe gito amezi icyenda nubwo kubana maremare iyo ufite ibibazo ariko n'igihe gitoya maze ubuzima bugakomeza ahandi ikindi iyo ubishatse ukabishyiramo imbaraga ni ukuri ushobora no kuruta umukobwa utarabyaye n'umuntu ukureba n'abo muhura n'abantu bagushima n'abakurambagiza akaba yakwa ngo utarabyaye akagushima kubera ukuntu witwaye cya mbere umuntu wabyaye arafunguka cyane agira ibitekerezo byagutse ikindi cya kabiri abazi agaciro k'umuryango n'umwana ufite byinshi uruta abantu tutabyaye usibye kuba muri sosiyete yacu mu Rwanda umuntu wabyaye atarashatse nyine ari ikibazo ariko mu busanzwe uba ufite icyo umurusha rero iyo ushyizeho imyitwarire myiza hari igihe umuntu wanamurangira wamwereka umukobwa utarabyaye akakubwira ati ntago namufata mfite uriya basi kuba warashatse urugo warabyaye hari icyo wenda byagufashije mu kurwubaka sinekereza ko kubyara ari byo byaba byaramfashije ahubwo buriya sitaraguba araciyemo mu gutwita ubuzima araciyemo mu gutwita bwarankomeje
utuma ubu ngubu nta kintu cyapfa kunjegajeza kandi nkuko babivuga ngo urugo si paradizo byabyo byose kuko buriya si paradizo ugiye guhura n'umuntu ufite kamere itandukanye n'iyawe ufite uburyo yakuze bitandukanye n'uko wakuze ufite imyumvire rimwe na rimwe nubwo mwamuhuza ariko hari aho mudahurira rero byanze bikunze iyo ufite ukuntu uri strong nyine biragufasha birakubakira rero ngiyewe mu gutwita kwanjye no kubyara kwanjye byarankomeje cyane byampaye sintekereza byarankomeje kandi binanyereka ibundi bushobozi nifitemo rero nekeza ko nabyo biri mu bizanyubakira cyangwa nibinyubakiye isaha kuko kwihangana nayo mfite ndi umukobwa sintekereza ko ariko mfite isaha ku kwita ku bintu nari mfite kirya gihe nago ari byo mfite isaha biratandukana biraguka kuko mbere natekerezaga nitekerezagaho ndumwe ariko nubundi nshatse ntekerereza babiri ntekereza ubona byaye bivuze ngo gutekerereza n'undi muntu nibigoye iyo experience ndayifite twanzura tuva kuri ibi ndakubazaho akabazo ka nyuma ese umusore mwabyaranye yarabutashye oya ko bigusekeje nuko ntekereje ubwo yabutashye ntabwo wamutumiye ntabwo namutumiye ariko rero bibonye kubera icyo utamutumiye umuntu utumira umuntu wifuza ko yagutahira ibirori umugabo mwabyaranye ntabwo wifuza ko abitaha ntabwo abutashye ntacyo byari kuntwara ariko ntabwo byari kunshishikaza kumutumira buriya niba ngutumiye mba nifuza bibaye byiza byanshimisha rero we ntabwo navuga ngo byanshimisha ntibyanambabaza biraho biri hagati ntabwo wamutumiye donko ntabwo nigeze mutumira pe ntabwo mbeshye amateka mufitanye ntazigera asibangana kubera icyo utamutumiye nyina yarahari nese twongeraho n'andi hari ahari atazasibangana nongeraho n'andi y'ubushuti ubucuti bwahise buhagarara burundu dupfana umwana kandi ntekereza ko ari byo buriya byiza kuko ni nacyo kiba kibahuza kuko havuyeho umwana namubona kuko mbona umuntu utambukana mu nzira bivuze ngo rero dupfana umwana niba atari igikorwa cy'umwana si ibyo ko ni igikorwa cy'umwana sinzi ko yanakiza niba mutumira ndabizi ko atari kuza ashobora kuba atarakwitwayeho neza cyangwa utaramwitwayeho neza niba ari ibyo ari amateka aya mateka mfite sitori ndende nuko ntatanga ubuhamya ariko buriya ntanze ubuhamya ariko njya mbuha nk'umuntu uri nko mu kibazo nk'icyo nahuye nacyo ku giti cyanjye turi kumwe bikamukomeza wenda kuri kamera sinabikora ariko ni sitori ndende ko ntasobanukiwe ntuyitubwire ariko igisubizo nkibone gusa wakibona gute nye sinzi ukuntu nabivuga hari umuntu wamwitwayeho nabi aha mvuze ngo namwitwayeho nabi yanyitwayeho nabi ubyumva ari kumva njye sibyo nawe wenda bumvishe we yavuga ko namwitwayeho nabi ariko kuri kuba guhari gusa sintekereza ko buri mukobwa watewe inda ukifuza kumushaka akabyanga ntabwo yaba ari we kuko buri wese aba ari muri puresha y'igisebo nk'ibyo twavugaga nubwo ngewe ibyo bintu ntabirebaga ariko haba harimo akantu tu cyane ko ngewe uburyo nabyayemo ntabwo najya muri detaye ariko ntabwo byashobokaga ko nakugirana umubano nawe ntabwo byashobokaga ko hari iyindi relasiyo irenze kuba mufitiye umwana nagirana nawe ntabwo byari gushoboka reka tubiveho pasi umukobwa Samantha muri filime ari mu marushanwa Rwanda Movie International Awards ngira ngo byaba international bimeze gute bitubwireho wabaye nomine mu kihe cyiciro amatora ngira ngo amaze almost cyumweru niba atari iminsi nk'itanu bimeze bite pasi bimeze neza ndi mu marushanwa nk'uko bivuze kandi biri kugenda neza na bari no kuntora ndabibashimira cyane abakunzi banjye nayo n'umuryango wanjye by'umwihariko biri kugenda neza urebye nabaye nomine muri kategori ya People's Choice umukinnyi ukunzwe n'abantu urumva bagendera ku buryo nyine watowe turi gukora ama road show
ahantu hatandukanye bakareba uburyo witwaye uburyo abantu bagukunze mu kigo ibyo byose ni ibintu bazegeranya none bakareba ukuri igihembo ariko cyane cyane urumva ni voting ni irebwa cyane kuko ntekereza ko niba utoye umuntu cyane ku rwego rwo hejuru ukabibona ko ari nyine ari ushoboye abashoboye koko rero twese ko turi 10 turashoboye turi abakobwa 10 n'abagabo 10 abagore 10 n'abagabo 10 rero ubwo urumva niyo marushanwa ndimo ariko amatora biri kugenda neza mu byukuri mfite n'amanota ashimishije ndabishimira abari kuntora bose bashikaza gukomeza kuntora ugutora rero kugira ngo abantu babikomeze ba bantu bari bukubone hano kintu ndi bugufashe no gushyiraho link yawe hano hasi kugira ngo umuntu akande ho akanda avuga ati reka nge gushyigikira Pascaline kugutora birasaba kunyura hehe urakoze cyane sabye kubwo kubunyemere kuri bushyiraho link ndayiguha urakoze cyane nkuko bivuze iyo link uri bubahe iri ni nuzi kuri ni link nyine bare kandaho ndi no kuri nimero ya mbere nago yari bubagore bamanuka bakande kuri vote buri minota 15 birakunda ukongera ukampa amahirwe ukongera ukantora kandi ni inkunga ikomeye cyane ijwi rya buri wese ni inkunga ikomeye cyane mbaye mbashimiye ko ari bubikore nizeye ko ari bubikore nubwo kandi abantu ijana se siba baraho nubwo baba ijana ni ukuri ndanyurwa buri wese uri bubikore ndabanyuzwe yes reka dushimire Pasi ariko ntabwo ndi bukure kure ntako bajira akabazo kanyuma koroshye cyane niki kikuryoheye mu rugo byose birandyoheye byose birandyoheye cyakindi nabo uvuga uti kabisa ndaryohewe iyo gitekereje iyo ushatse kongera kukibuka kwa kundi uvuye mu rugo cyakintu kumbura cyane kongera gusubiranya umugabo wanjye ndyohewe no kumubona hafi yanjye ndyohewe no kuba niba ngiye nko ku ishuri niba ngiye nk'ahandi hantu nkaba nzi ko ndi butahe nkamubona nkabanzi ko nyine ndyohewe no kuba kumwe nawe urumva umuntu ukunda binezezwa no kumubona cyane rero ndyohewe no guhora mubona yes reka dushimire Pascaline ni umukinnyi wa filime nko twabivuze link yo kumutora turayishyira hano hasi ni n'ubwa mbere duhuye nyuma y'ubukwe nizeye ko bizagenda neza igikombe ukagiterura Pasi nkwifurije amahirwe masa by'umwihariko mu rugo wowe n'umugabo wawe cyangwa umutware wawe umwita umutware n'umutware mu rugo rwawe ya umutware nuko numvise abantu batemera ko umugabo atababera umutware wowe bimeze gute rero buriya reka nkubwire reka ntago ibintu byose ntago ari formule buri wese agomba kubyumva ukwe noneho nyuma yo kubyumva ukwe agahitamo wa wundi wahuje imyumvire hari abagabo bumva nyine tugomba kuba batware nyine ntibibi byadanje mufate nk'umuntu usanzwe nk'umujama rero mfata nk'umujama ze njyewe oya ndamwubaha mfata nk'umutware wanjye nk'uko ubivuze ariko by'umwihariko n'inshuti yanjye dufite ukuntu nyine nyuma y'uko ndi umugore ariko ndi n'umujama we niko nabivuga muri abajama amajama n'abajamani cyane rero ikintu nemera burya nuhuza n'umuntu imyumvire mufite igahura kuri muzakora uko mbishaka niwumva nyine nabyemera ko atari bube umutware nawe ukumva atagomba kuba umutware mukabihuzaho icyo kintu nta kibazo muzubake neza icyo twifuza ni ingo nziza ntabwo icyo twifuza ari ingo igendeye ku kintu cyitwa ubutware cyangwa ikintu cyitwa uburinganire n'urugero icyo twifuza ni urugo rwiza nimubona uburinganire buzabubakira sibyo musaba ukoresha mufatiraho rwose nimubona kuba umutware mu rugo cyangwa kuba umugabo wawe nk'umutware mu rugo rwawe aribyo bizakubakira fatiraho ngiye byose ndabyemera kuko rega buriya ngiye mbona ubuzima mbubona nk'umupira w'amaguru cyangwa nkabona nk'imibare impamvu navuga ngo umupira w'amaguru uriya umupira kumufana tuvuge nkaho uri kureba televiziyo ushobora gusanga nk'umuntu akinnye nawe ngo uriya muntu uri kunateye kandi bagushyize mu kibuga n'uriya n'uwo mupira ateye utawuteye sibyo nkongera nkabona nk'imibare kuko mbona ari nka x buriya impamvu mvuga ngo mbona ari nka x kuva twabaho
wabara ibisubizo bya x wabonye biterwa na equation wakoze rero equation nzakora si uzakora bivuze ngo nibisubizo ntibigomba kuba bimwe ikingenzi nuko hari igihe nzakora equation sibyo nkabona igisubizo gitandukanye n'icyo ko equation zitandukanye ariko mbona n'ubundi kitari cyo kuri ya equation nakoze duharanire kubona igisubizo cyanyo cyo kuri equation twakoze x nyindi bibona igisubizo cyanyo muri make urugo rwawe rube successful urikumva mu rwego rwawe ya success wifuzaga abari ntabwo nshaka ko rigira success nifuza ngiye kuko n'urwawe ese passe mu gihe gitumaze mu rugo waje gusanga na rugamba rworoshye njye mu bavanga urugo ni ishuri urugo ni uhora urwana kugira ngo bihore bigenda neza urugo koko biroroshye ni ikintu wabwira abantu ti muze biraryoshye cyangwa isaha buri wese ashaka yavuga ngo ngo yari yabona iki se amezi abiri rero navuze nti muri bike umaze kubona kuri isaha pe nta kibi ndabonamo akibi ndabonamo buri wese yambwira ngo naze ariko nyine ushobora kuzasanga ntabwo uzubatkana n'umugabo wa pasi ikindi ntabwo uteye nka pasi sibyo ikindi ntabwo intego nicyo wifuza aricyo pasi yifuza mu buzima bwe rero buri wese agerageze kumenya icyiza ku buzima bwe ahitemo ashingiye ku cyiza ku buzima bwe maze abiharanire nemera cyo urabiharanira ko mbyemera na mbere yuko nshaka nemeraga ko buri wese urugo rwiza ashobora kuharanira kereka iyo ugize ibyago byo kuba uruharanira wenyine undi ataruharanira kuko ni urwa babiri rero nemera ko nzaruharanira nkanasenga cyane Imana ikabimfashamo pasi reka tumushimire ni umudamu uzi kuvuga duherukana nko mwita umukobwa ariko ubukarabaye ni umudamu uzi kuvuga cyane usobanura ibintu neza umuntu akumva aranyuzwe ndagushimiye cyane kandi amahirwe amasa mu rugo rwawe pasi urakoze cyane sabe